Hello guys, nizere ko mumeze neza, nizere ko wowe urwaye ndetse nawe uri mu bitaro, nawe umeze neza n'ukuri, ihangane wewe ubasha kubyuka ukongera ukaryama n'ukuri ndagushimiye kandi ujye ufata umwanya wawe ushima Imana. Muri iki gitondo rero nibwo inkuru yabaye nziza ndetse ibimpamo kuri benshi bari bategereje kumva ibya Elijah umukinnyi wa Bugesera, umwe ukomeje kubica bigacika. Ahangaha bivugwa yuko rwose noneho bimwe byasabaga byatangiye kuba imbamo muri rusange, dore ko ngo yakaga ngo kwiturira mu Bugesera, byibuze ngo bamuha ngo inzu, rwose asaba ubuyobozi bw'u Rwanda bw'uko ngo bamwihera inzu. Ni ukuri natwe biradushimishije ko twatubonye umuturanyi mwiza, ariko se buriya ikintu abantu benshi bari kwibaza, Elijah niwe muntu wari ukenewe mu Mavubi? Ndagushimiye, komeza udukurikira hano kuri Joshua TV nk'ibisanzwe. Ni ukuri waba ukoze ibintu by'agaciro cyane, uduhaye subscribe, like, share na comment. Yewe n'ababa diaspora ni ukuri mbona ko mugenda mubampa ndetse munabasharinga, ni iby'agaciro kuri njye, biranshimisha. Uyu Elijah Muja rero ni inkuru nyinshi ziri kugenda zimuvugwaho ndetse ni ibitangaza byinshi ngo aje gukorera mu ikipe y'Amavubi, dore ko ngo hari benshi bibaza ko Elijah ngo bitashoboka, ariko ibyangombwa birimo birategurwa cyane. Bivugwa yuko Elijah Muja uyu mwataka rwose agiye kuzawutera, kabone ko harimo na ekipe agiye guhura na ekipe ikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no muri Afurika. Nta yindi ni ekipe ya Benin, ariho bazacakirana ku kibuga cyabo vangaha, akaba ariho bazawucakirana ku kibuga cyabo, bazajya mu gihugu cy'aho ngaho muri Benin gucakirana n'ino kipe. Elijah Muja rero arabyifuza cyane ngo nawe kuzakinira ekipe y'Amavubi Stars. Ni ukuri byaba ari iby'agaciro ngo, ariko ngakomeje ngo kwisabira ngo kuba yakubakirwa inzu ngo mu karere ka Bugesera, akaba ari hanatura ndetse agakomereza ubuzima bwiwe bwose. Ni Elijah ni umwataka mwiza, nk'uko nabibabwiye ejo, akomeje kwifuzwa n'andi makipe menshi cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndagushimiye ukomeje gukora subscribe, like, share na comment. Ni ukuri uri uw'agaciro cyane, komeza uduhe like, share na comment. Ni Joshua TV rwa ciao ciao.